Prime Insurance yitabiriye gahunda y'umukino w'amagare abanyarwanda bakunda cyane hano muri Rubavu twaje gusobanura nanone abanyarwanda ibyo twagezeho mu mwaka ushize twitabiriye cyane cyane uburyo bw'ikoranabuhanga kugira ngo abanyarwanda boroherwe igihe cyose bashaka ubwishingizi cyangwa bashaka kumenya igihe ubwo bafite buzarangirira iyo kanze akanyenyeri rimwe karindwi karindwi urwego ugakurikiza amabwiriza ubona serivisi zose ushaka muri Prime ushobora kumenya igihe ubwishingizi ufite buzarangirira ndetse ukabushobora no gufata ubwishingizi bushya igihe cyose ugufite bubaye burangiye